Musaza ubitaga Sekanyanduga amaze gusaza ni we yasigiye ubwo bubasha aramubwira ati dore rwose sigara hangaha kandi ariko yabimubwiye atarapfa yabimubwiye mbere ahubwo yabonaga ko igihe cye intege ziri kugenda zisigara twakora inama ntaboneke atoranya umusaza Rudatinya nararebaga nari mukuru abasha gukora iyo mirimo atanga ibitekerezo turamukunda tumucira bugufi aduha ibitekerezo aho ni ku ruhande rw'umuryango w'abasinga icya kabiri ni ku itorero yari umuntu umwizerwa cyane kuko yagiriye akamaro itorero yari umuntu utanga ibitekerezo mu buryo ufatika haba ku mufuka haba no kunkunga ibitekerezo n'ubwitange n'amaboko yari umuntu ufite akamaro gakomeye ku itorero ibyo rero namuvugaho ni byinshi cyane nkuko natangiye mbabwira yuko nta muntu uje umenya amateka y'umuntu usibye Kristo wenyine kuko ni wubitse byinshi kuri wowe abandi dufata mu magambo ijana ukuramo rimwe ariko ubundi nta muntu ugishobora kuvuga amateka uko yakagombye kuba yosangana amazina ni Kabera Jean Rudatinya yavutse tariki ya mbere kwezi kwa mbere 1947 ubazi kubara urumva ko tutangana njye uri kubivuga ntago tungana yashakanye na Dusabe Nyirakarena babyaranye abana 13 abariho ni 7 abuzukuru ni 9 yari umubyeyi ibyo byonyine nibyo nari nshoboye kuvuga kuko nanjye ndi umwana muri bo ubundi buzima bwe ikizima nababwira nuko ashaje neza ashaje atanduranyije kandi ashaziye mu itorero ryaramuherekeje natwe uyu munsi murabona ko twicaye kugira ngo dukomeze tumuhe icyo cyubahiro murakoze cyane nigira neza tugushimiye ko duteraniye hano muri umwanya mu bihe bitoroshye ariko uwiteka imana turazi kuri bubane natwe mwami reka ubwiza bwawe bugaragara ahantu reka tukwereke gahunda zose ziza gukorerwa ahantu zibe ziyobowe nawe kandi uwiteka imana buri wese ugira icyo akora agikore mu izina ryawe urakoze kubyumvishe mu izina rya Kristo Yesu amen urakoze cyane mwari guha umugisha kabaga nkaba nasaba ko twahagarara tugafata umunota umwe wo kumwibuka murakoze cyane mwasubira mu kicara noneho nkuko bisanzwe ndi buze guhereza pasiteri n'uwo ndi umwanya akadusangiza ijambo ry'Imana asigariye izindi gahunda muri buze kuzimenyesha murakoze Hallelujah. Tubanje kwihanganisha umuryango wa Kalisa kubw'ibi bihe bitoroshye turababwiye ngo mwihangane ndetse n'umuryango mwese muteraniye aha namwe turababwiye ngo mwihangane. Amen. Kuko iyi si wacu dufite
iwacu hatazongera kuba urupfu n'ibyago n'amakuba. Haleluya. Reka twumve ijambo ry'Imana rero. Twumve ijambo ry'Imana umubwiriza ni ibice bitatu. Turasoma ku murongo wa mbere, haratubwira ngo bice bitatu umubwiriza. Reka dusabe mwarimu yegera hano bamuhe mikrofone. Ibice bitatu umubwiriza. Turasoma mu izina rya Yesu ibice bitatu. Tumusabe asome umubwiriza ibice bitatu umurongo wa mbere. Tusome mu izina rya Yesu. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo. Ikintu cyose ngo kigenerwa igihe cyacyo. Nicyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Nicyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Hariho igihe cyo kuvuka. Hari igihe cyo kuvuka. N'igihe cyo gupfa. Mwakira ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Ngira ngo twese hano abavuye iwacu muri Afurika, bavuye yari batoya, bakuriye hano ni bakeye. Ababyeyi ngira ngo habagaho igihe cyo guhinga, hakabaho n'igihe cyo gusarura. Haleluya. Ni ukuvuga ngo rero uko twahingaga habagaho n'igihe cyo gusarura. N'Imana rero nayo nuko. Imana nayo turi pipiniyeri y'Imana. Igihe iyo kigeze, Imana nayo iraza igasarura. Haleluya. Bibiliya rero yatubwiye ngo nuko hariho igihe cyo gupfa, hakabaho n'igihe cyo kuvuka. Aribyo umuyobozi wa gahunda yatangiye atubwira. Ubundi hariho ibihe bitatu. Hariho umunsi wo kuvuka, hariho umunsi wo gushingirwa, hakabaho n'umunsi wo gupfa, ari nawo munsi ukomeye, ari nawo munsi imirimo yawe yose iyo wakoze igenda iguherekeje. Haleluya. Twebwe rero abantu bafite ibyizere cyangwa se ibyiringiro yuko uwacu wapfuye azongera akabaho, azongera akagira undi mubiri, utazongera kurwara, utazongera gupfa, ntabwo tumera nka babandi bose badafite ibyiringiro. Haleluya. Ijambo ry'Imana rero ryatubwiye ngo hahirwa umuntu upfa upfira mu mwami. Niko ijambo ry'Imana ritubwira mu byahishuwe 14 ku murongo wa 13. Avuga ngo hahirwa umuntu upfa agapfira mu mwami, kandi ngo n'imirimo ye yose ikagenda igize gute imuherekeje. Iyi mirimo rero niherekeje uyu mubyeyi wacu. Burya hari n'umuntu ugenda n'imirimo mibi nayo ikagira gute ikamuherekeza. Ibyo dukora byose bizagenda bigize gute biduherekeje. Kuko kuri urya munsi tuzumva Imana y'Imana, urya munsi nuva ngo ibintu byose wakoze bizaguherekeza, byaba bibi, byaba byiza uzabihanirwa, byaba byiza nabyo uzabihemberwa. Haleluya.
Rero Imana yashimye gutwara umubyeyi wacu. Kandi mureke mbabwire ukurya ugenda ukirobanuza ukareba imyaka yeze niko ni Imana nayo ibanza ikareba ufite akamaro ikamutwara. Haleluya. Reka dusome n'ubundi ijambo ibyahishwe turasoma 20 na rimwe byahishwe 20 na rimwe turasoma ku murongo wa 4. Dusome ibyahishuwe bice 21 ku murongo wa 4 haravuga ngo izahanagura amarira yose ku maso. Imana yacu izahanagura amarira yose ku maso kandi urupfu ntiruzaba ukundi kandi umuborogo ntuzaba ukundi. Icyakora kandi umuborogo ntuzabaho ukundi gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi. Gutaka ni kuzongera kubaho cyangwa kuribwa. Rekeraho ngaho Imana iguhereza umugisha. Amen. Haleluya. Mu rurembo rw'Imana yacu ntabwo tuzongera gutaka. Uyu mubiri ni icyaha cyawuzanye. Ubwo Kayini yahagurukiraga mwene se Abeli akamwica, ubwo nibwo urupfu rwari rutangiye. Kuko Imana yavuze ibwira Adamu na Eva iramubwira ngo yuko bari kumuririra. Iyo ni imirimo mibi idakwiriye. Mureke mbabwire ahantu hose ugenda wibuke ko mu itorero urimo, ahantu hose ugenda wibuke umunsi uzagera nanjye nzapfa. Ese nimfa imirimo izagenda imperekeje izaba imeze ite? Izaba iteye gute? Uyu mubyeyi naje gukurikira amateka ye mbona yarakoze imirimo myiza, kandi buri muntu wese yaravuga ati tubuze umubyeyi. Ese wowe imirimo yawe aho wicaye, ibyo ukora, ibyo uvuga mu bikorwa byawe, imirimo izagenda iguherekeje ni iyihe? Isuzume. Kuko iri jambo uyu nguyu yarangije igihe cye, ubwo hasigaye wowe nanjye. Ese wowe uyu munsi ugiye, ejo nkagenda, ejo bundi? Kuko buri muntu wese azapfa. Twamaze kumva ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo buri kintu cyose cyagenewe igihe cyacyo. Imana yashyizeho umunsi wo kuvuka, ishyiraho n'umunsi wo gupfa. Nuvuga ngo buri muntu wese azagira save the date yiwe, itariki yiwe akagenda. Haleluya. Mwakire ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye, tugushimiye kuri Imana igira neza. Tugushimiye muri ibi bihe bikomeye. Tugushimiye muri ibi bihe mwami bitoroshye byo kubura umubyeyi wacu. Mwami Imana yacu turababaye, ariko ijambo ryawe ritubwiye yuko hari aho tuzagera. Mwami tukongera tukabona abacu twabuze. Mwami ijambo ryawe ryatubwiye ngo uzahanagura amarira yacu yose ku maso. Mwami Imana yacu reka muri cya gitaramo ubwo mwami tuzaba turi gutarama n'ukuri tuzabonane n'umubyeyi wacu twongere twishime. Kuko ijambo ryawe mwami ryatubwiye ngo hazabaho kunezererwa ubwo tuzaba twabonye abacu twabuze. Mwami Imana yacu iyi si ifite byinshi, iyi si iratunaniza, umubiri ni umwanzi, ibintu ibikorwa byose bikorwa by'umubiri ntabwo ari byiza. Ariko mwami hari aho tuzagera tutazongera kubura abacu. Ushimwe
rimwe kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe ritubwiye yuko tugomba kwitegura, tugahora twiteguye mwami, kuko riratubwiye ngo uko umujura aza niko mwami nawe uzaza, kandi ngo duhore twiteguye kuko tutazi umunsi n'igihe. Ahari byaba ari uyu mwanya, ahari byaba ari ejo, ahari byaba ari ejo bundi, utugire neza, ujyora uduhaye kwitegura kugira ngo ubwo uzagaruka mwami natwe tuzandikwe muri cya gitabo cy'ubugingo. Urakoze kubyumvishije, niko tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Pastor arakoze. Reka dukomere Imana amashyi. Twebwe ntago abakristo ntago tujya turira, kuko ubwo aba ari umwanya mwiza kugira ngo twongere twitekerezeho. Amen. Uzasanga ngo mbese ngo mu abantu bari mu kiriyo ngo bajya bakoma mu mashyi. Ntabwo rero tewe ubwoba n'urupfu, kuko Kristo yagize gute, yarugize irembo. Kandi uyu nguyu abagiye tumukunda, ndetse uyu mwanya ni umwanya wo kuvuga ngo njyewe nyine ejo bibaye byagenda gute. Ni umwanya wo kwitekerezaho. Reka n'undi duhagaze, abaririmbyi bamfashe kuririmba, umuririmbyi wa 396 kubahizi, dufatanye kuri uwo muririmbyi. Yesu ni ugira amahoro meza, urupfu n'ibyago ni ubitsinda, abasha kubugingo budashira, ni mu mwizigira zabarengera. Muze mwese dushengerere, ijuru tuzimana umukiza. Muze mwese dushengerere, ijuru tuzimana n'umukiza. Amen. DJ. Anyway. Yeah. Ya rakoze cyane, ari isomo ryiza riravuze ryo mu byahishuwe 21:4. Izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzongera kubaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bizaba bibaye bishya. Rino somo ni ryiza cyane, nawe nabuze aho ryanditse. Rero turibuze gukomeza. Umwanya ugiye gukurikira ni uwa Sironi, na niwe uribuze kutubwira amateka ya nyakwigendera Kabera. Noneho undi mwanya ndibuze kubabwira ibiribuze gukurikiraho. Arakoze. Biragoye kandi biranakomeye kuvuga amateka y'umuntu, cyane ko iyo uri mu isi ni wowe uyazi n'Imana. Igihe cyose wakubwira ngo uvuga amateka yanjye byakugora, kuko hari n'ibyo naba ntarakubwiye. Ariko nanone ni ingenzi ku muntu uwo ari we wese, cyane ko anariho. Iyo ufite ubwenge ukabutekereza, ibyo ukora byose bisigara ari amateka, kubera ko uko byaba bimeze kose bigirira abagukikije akamaro, haba ku muryango wawe, haba ku nshuti zawe. Ayo mateka uko byaba bimeze kose abandi barayasigarana igihe cyose uzaba utakiriho. Rero ndi muto ariko sindi gito, ariko navuga yuko cyane ko
numubyeyi wanje ntago twaturutse mu gace kamwe ariko icyerekezo cyari kimwe kandi nge nari mutoya cyane aho namubone rero yabaye umuntu w'ingira kamaro kuri nge kuko yamfashije ubuzima cyane muri Kristo Yesu yangizo ndi uyu munsi kandi ibyo yanyigishije bishobora kumfasha igihe ngewe ngisigaranye iminsi nanjye ntaramenya kwingana uyu ni umubyeyi uyu rero kandi tuzi kubabanye nawe yagize akamaro ku muryango gakomeye haba kuwo wo twituwe haba n'uwacu w'abasinga umusaza ubitaga Sekanyanduga amaze gusaza niwe yasigiye ubwo bubasha aramubwira ati dore rwose sigara hanga kandi ariko yabimubwiye atarapfa yabimubwiye mbere ahubwo yabonaga ko igihe cye intege ziri kugenda zisigara twakora inama ntaboneke atoranya umusaza Rudatinya nararebaga nari mukuru abasha gukora iyo mirimo atanga ibitekerezo turamukunda tumucira bugufi aduha ibitekerezo aho ni ku ruhande rw'umuryango w'abasinga icya kabiri ni ku itorero yari umuntu umwizerwa cyane kuko yagiriye akamaro itorero yari umuntu utanga ibitekerezo mu buryo ufatika haba ku mufuka haba no ku nkunga ibitekerezo n'ubwitange n'amaboko yari umuntu ufite akamaro gakomeye ku itorero ibyo rero namuvugaho ni byinshi cyane nk'uko natangiye mbabwira yuko nta muntu uje umenya amateka y'umuntu usibye Kristo wenyine kuko ni wubitse byinshi kuri wowe abandi dufata mu magambo ijana ukuramo rimwe ariko ubundi nta muntu ugishobora kuvuga amateka uko yakagombye kuba yose angana amazina ni Kabera Jean Rudatinya yavutse tariki ya mbere kwezi kwa mbere 1947 ubazi kubara urumva ko tutangana njye uri kubivuga ntago tungana yashakanye na Dusabe Nyirakarena babyaranye abana 13 abariho ni 7 abuzukuru ni 9 yari umubyeyi ibyo byonyine nibyo nari nshoboye kuvuga kuko nanjye ndi umwana muri bo ubundi buzima bwe ikizima nababwira nuko ashaje neza ashaje atanduranyije kandi ashaziye mu itorero ryaramuherekeje natwe uyu munsi murabona ko twicaye kugira ngo dukomeze tumu icyo cyubahiro murakoze cyane yarakoze cyane Sironi asabaga abasore baranga ngo badufashe noneho bashikirize buri muntu icyo kunywa sigara izindi gahunda zibone gukomeza mudufashe tuhereza abantu buri muntu icyo kunywa sigara dukomeze mbere yuko tubitangira mbere yuko bagira tubifata reka tubanze dusenge Mana turagushimye kandi turakunezerewe cyane uri umukozi w'umuhanga izina ryawe ni rihabwa icyubahiro kuri iki gicamunsi rero tuguciriye bugufi tukaba tukiriho mana uri kwiringirwa n'amahanga yose bana natwe muri uyu mwanya udufashe nk'imana uturinde muri byose uyu mwanya tugezemo habonetse ibitunga umubiri reka ibitunga ubugingo bituruke wa mwijuru ndazi byakiruzi umugisha mu izina rya Yesu amen amen rakoze cyane abanze bamwe mu durabyi
kuri ntabwo ya barakoze cyane ya ndabona ibintu byose byabaye tayari noneho mbere yuko turya reka tubanze dusenge turagushimye data twese uri mu ijuru tugushimye ko waturinze tukaba tugeze mu masaha tugihumeka umwuka w'abazima izina ryawe ryararimbazwe nyaguhara ku ngoma rero waturinze uyu munsi wose waturindanye n'abacu hari abavuye mu mubiri hari abavuye mu mubiri imana natwe twe turacyari bazima izina ryawe rihimbazwe data rero iri funguro duhaye uryeze kandi uri imigisha uduhaze kuko wabanye n'abikana mana rero uyu munsi ubane natwe turinde ritunge imibiri natwe tunge imitima yacu mu izina rya Yesu ubwo rero umwanya ukurikiyeho twagenda tukajya kurya asigariye turibuze gukomeza izindi gahunda murakoze Love.
Yeah.
Thank you.
rero uyu munsi wa none ijambo nyamukuru nubwo mwadutabaye mwatubaye hafi twakomeje kubashima na nubu tukibashima ariko ijambo nyamukuru no kugira ngo nubundi tubasobanurire hari benshi bari bari banaza kudufata mu mugongo bamwe tukararana abandi tukirirwana bagatakaza kabo abandi bagata izindi gahunda zabo zingenzi bari bafite rero turagira ngo muri bamwe tugere ngo tubabohore twe kuguma tubabangamiye ngo twikunde kubarusha turabizi neza ko mudukunda kandi natwe turabakunda kugira tubamenyeshe yuko uyu munsi wa none ni umunsi dushojeho ikiriyo uyu munsi wa none nibwo dushoje ikiriyo ariko bivuge ngo nubwo tugishoje abari hafi kandi ndabizi neza ko umutima mufite nubundi mukomeze mutugenderere mutube hafi nubundi Kalisa tukomeze tumubanishe kubafite uwo mwanya bivuge ngo rero n'utawufite nawe ntabwo turi umurenganye ndabizi ko hari abavuye kure ndabizi ko hari n'abahafi hano ariko bafite byinshi bigomwe bakigomwe ibyabo bakatwibabariza turagira ngo tubabohore rero tubabwire ko uyu munsi wa none iyi tariki ikiriyo tugishoje ariko nubundi munakomeza kuza kugumanya uriya muryango wabuze umubyeyi murakoze cyane nicyo nagira ngo mbagezeho kuhagarariye umuryango murakoze cyane yarakoze cyane ariko abakiri kurya bon appétit mu izina ry'umuryango bavuze ko abaho yabashaka kugenda ariko tube turi no gusoma kuri ibi byo kunywa biri ku meza nta n'ubundi abandi babiteguriye ni twe byateguriwe asigariye mu kanya nibigera turibuze kubabwira ko dushoje turibuze gusenga tugiye gutaha ariko mwe muri kurya twe kubakura ku biryo murakoze biraga aha ngaha kirarangiye ariko ko twatangiye dusenga none nasabaga pasiteri ngasenge ariko igikorwa cyaberaga aha ngaha kirarangiye ntawirukanye dusome abakirya dukomeze kurya ariko igikorwa cyanga aha kirarangiye kandi mwakoze Imana ibahe umugisha aho muzadutabaza tuzabatabara kandi turi kumwe abagenda Yesu agendane namwe murakoze kadusenge turagushimye Imana nziza tugushimiye ko wabanye natwe mu gikorwa twarimo tukaba dushoje amahoro izina ryawe rihagwa icyubahiro jambo ryawe riratubwira muri Zaburi ya 46 ahavuga ngo uri umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba turakwinyinze kugira ngo mwami wigaragaze mu rugo rw'umuryango wa muzehe utabarutse uyu mubyeyi asize umufasha turamusengera mwami kugira ngo umugirire neza asize umuryango mu izina rya Yesu turawusengera kugira ngo ugirire neza ubahe gukomeza mwami kwiringira yuko nkuko ijambo ryatubwiye ati mwami tuzakubona kandi tuzakubona n'amaso yacu mwami reka uduye kwizera yuko abacu twaburiye muri isi abacu batabarutse tuzongera kubabona kuri urya munsi impanda zizaba zivuze mwami urakoze rero ugaragare mu muryango wa Kalisa ukomeze muryango muri Lexington mu izina rya Yesu turabasengera kugira ngo bakomeze umuryango muri Afrika umuryango mu masteti yose tutashowe kurobanura nawo mwami ugene n'ukuri ukomeze kubihanganisha ukomeze kumakomeza nuko rero turatandukanye mana turagiye ugendane natwe kandi uyu muryango ukomeze kubana nawo mu izina rya Kristo Yesu amen murakoze cyane Thank you.
Dios, oh, gracias, gracias.